Joyeux réfléchisse. Dans la vie, je choisis de prier, moi, héritier. Byishimo si amarangamutima gusa, ni icyizere gishingiye ku Mana idahinduka. Byishimo mu mwijima no mu busobanuro, guhitamo kwizera ni inzira yabiruhije. Ibyishimo si indirimbo gusa, ni umwuka winjira mu mutima, ni urumuri ruca mu mwijima rugatera umutima gucana, ni imbaraga z'Imana mu muntu zigahindura intimba icyizere, ni umunezero uturuka ku Mana ugahindura amarira isoko y'ibyishimo. Hari umugore wahagurutse mu gitondo umutima we wuzuye ubusa, abyukira ku iriba riri hafi yiwe atazi ko hari igitangaza. Yari uw'i Samariya, yari umuntu usuzugurwa, umutima we wararembye, ariko Yesu aramubwira ati: "Amazi ntanga atanga ubugingo butazima." We yanyuzwe n'amazi atari ayo mu iriba, ahubwo amazi ari mu mutima, akava mu bwigunge ajya mu butumwa, ajya kubwira abandi inkuru nziza. Ibyishimo byamuhindutse imbaraga, bimugira umuhamya w'urumuri. Na Ellen White atwibutsa ko guhura na Kristo guhindura intimba umunezero. Ibyishimo si amarangamutima gusa, ni icyizere gishingiye ku Mana idahinduka. Ibyishimo mu mwijima no mu busobanuro, guhitamo kwizera nta inzira yawe. Oh, byishimo si amarangamutima gusa, ni icyizere gishingiye ku Mana idahinduka. Byishimo mu mwijima no mu busobanuro, guhitamo kwizera n'inzira yabiruhije. Mbega ibyishimo! Hari n'undi mugore wagiye mu irimbi mu museke, umutima umenetse, atemba amarira, atazi yuko uwo ashaka ari hafi ye. Mariya Magadarena ararira, atekereza ko ari umurinzi, ariko ijwi rimuhamagara mu izina, umunezero uhindura isi. Maze ijwi rya Yesu rihamagara rihindura isi yose, urupfu ruhinduka ubugingo, amarira ahinduka indirimbo. Kristo azutse, niwe utanga ibyishimo bidashira, urumuri rwe ntirutsindwa n'umwijima, niwe soko y'ibyiringiro. That's joy. Ibyishimo si ukubura imibabaro, ni ukuyinyuramo ufite Kristo, ni ukumwenyura mu mibabaro kubw'isezerano rihari, ni ukwizera mu kigeragezo ukabona ikiganza cy'Imana, ni umunezero w'iteka uturuka ku masezerano adashira. Byishimo si amarangamutima gusa, ni icyizere gishingiye ku Mana idahinduka. Byishimo mu mwijima no mu busobanuro, guhitamo kwizera ni inzira yabiruhije. Noneho tera intambwe, fata ibyishimo nk'icyemezo, ntukabirekere ibihe, bishingire ku Mana yawe. Umunezero wawe uba ubuhamya, indirimbo yawe iba urumuri, kuko muri Kristo ibyishimo si iby'igihe, ahubwo ni iby'iteka ryose. Dans la vie, je choisis de